Inshuti bakundwa, nongeye kubifuriza isabato nziza. Mbonye kanya ko kugira ngo none ngaruke kugira ngo twongere tuganire ku bw'imigisha Imana ikigenera. Mu butumwa tumaze iminsi twiga ubutumwa bw'amarayika batatu, ubwo ndagira ngo dufate akandi kanya ko kongera gusubukura twitegereje. Kandi mbere y'uko dutangira birakwiye ko gusaba abamarayika bo mu ijuru bakaza bakabana natwe, kugira ngo aho muri mu mpande zitandukanye z'isi, kugira ngo namwe mubonereho kubona imigisha iva mu ijuru. Ubwo ndabasaba kugira ngo namwe mufate akanya aho muri musabe Imana, musengere kandi namwe ari kumwisabira kugira ngo umwanya nk'uyu nguyu tubonemo imigisha, utubere w'imigisha. Isabato yera uko Imana yiduhaye tuyibonemo imigisha. Niko rero mbasabira nanjye ngira ngo akanya ko tukagibonemo umusaruro wo kwijuru rero ryabiteganyije. Reka dusenge. Data Mana yacu, uhimbazwe kubw'umuntu n'imbabazi utugirira. Turagushimye ko kuri aka kanya utwongereye. Uwo munsi wahaye umugisha ukaweza umunsi w'isabato. Ndagushima Data kuko buri gihe cyose uba utuzirikana uko turi, kandi turebana mu ntege nkeya zacu. Ugashima ko uyu mwanya nk'uyu nguyu koko tuwugiramo imigisha. Ndakwinginga kugira ngo Data twakire uko turi, kandi tubabarire utweze ibicumuro byacu bigiye kure yacu, imitima yacu yezwe, kugira ngo umwuka wera udusukira Data, utweze kandi utwigishe. Muri aka kanya Data ndagutabaza kugira ngo nanone abamarayika bawe batube hafi, ubwo tugiye kuganira ijambo ryawe wandikishije kugira ngo ritugirire umumaro cyane cyane muri ibihe bya nyuma. Ndakwinginga kugira ngo ari wowe witegurira imitima iryakira, kandi Data nawe ari wowe uvugiramo, ne kugira ibyo ni ntangaza cyangwa navuga bitaba binyuranye n'ubushake bwawe. Ndakwinginga kugira ngo ugumye kutuyobora mu nzira yo gukiranuka. Ndagusaba nk'umwana w'umuntu, ariko ibindi byose Mwami wabona byatugirira umumaro, byatuma itorero ryawe turushaho guhabwa imbaraga no gushikama ku byera wadushinze. Urushaho kubitwongera mu izina ry'umwami wacu Yesu. Amen. Nk'uko rero nari maze kubibabwira mu kanya, tugiye kureba iki kigwa cy'uyu munsi nk'uko twabitangiye muri ubutumwa bw'amarayika batatu. Ndagira ngo yenda kuba bafatiye ikigwa ahangaha, gerageze kubafasha kugira ngo barebe neza icyerekezo dufite, ndetse bashobore kuba babona n'akandi kanya ko gukurikirana ibindi byigwa byatambutse, kugira ngo bashobore kuba bashobora gukurikira neza no kumva aho tugeze ubu ngubu. Nuko rero ubutumwa bw'amarayika batatu nk'uko twabonye ko ari ubutumwa buri mu byahishuwe igice cya 14:6 kugera kwa 12, bukaba ari ubutumwa buheruka Imana iduha kugira ngo dushobore gusobanukirwa n'aho tugeze. Ubutumwa rero bw'amarayika batatu, ubwo ubutumwa bukaba busoza
amateka y'isi, amateka y'itorero. Birakwiye kugira ngo turi muri iki gihe cya nyuma turushaho gusobanukirwa n'uwo mucyo Imana iri kutugezaho. Nkabangira ngo nongera mbibutse neza yuko ubu butumwa nyine bwa nyuma buza buri gwerekana kiriya gihande cya igice cya nyuma cyangwa cy'umurimo Kristo dukorera kuri iyi si kugira aduhindura abakiranutsi, cyangwa se umurimo Kristo akora kugira ngo arimbure icyaha, noneho duhongera kuduhuza n'Imana. Icyo gihande cya nyuma rero turi kureba ni uko ubutumwa bw'abamarayika batatu bw'Ibyahishuriwe 14 kuri 16 kugera kwa 12 buza buri kutwereka ubutumwa burebana n'uwo muburo wa nyuma, umuburo urebana n'itorero, kandi n'umuburo nanone urebana n'iki, urebana n'isi. Aho kugira ngo turebe neza nuko uwo muburo twabonye ko ari umuburo ngo watangajwe kugira ngo abantu ku isi hose mu mahanga yose uwo mucyo wabone koko. Ni ukuvuga ngo uwo mucyo ntabwo wari ugenewe agace kanaka, ahubwo twabonye mu bihe byashize twabonye ko uwo mucyo watanzwe ugera no kuba ku isi hose, ndetse twabonye ubushize ko ngo uwo mucyo wahagurukiye icyarimwe. Muri uko guhagurukira rimwe twabonye yuko ibihande byari bitandukanye byari ku isi hose muri Imana, ngo uko umwijima uko waba ungana kose buri gihe cyose Imana ibifite abatwaramucyo. Hari inyenyeri zayo ziri ku mpande hirya hino y'isi yose, izo nyenyeri zikaba zirimurika, ndetse noneho igihe umwijima umaze kuba mwinshi Imana none yongera kubashyiramo kongeramo umuriro, noneho ngo izo nyenyeri zikarushaho gucana cyane, zikarushaho kumurika kugira ngo abantu bave mu mwijima. Ni muri ubwo buryo noneho tubona uriya mucyo batubwira, umucyo w'ubugorozi. Uwo mucyo w'ubugorozi ngo twawubonye, uwo mucyo w'ubugorozi ugenda ukurikirana intambwe zo kugira ngo aba bantu bategurwe kugira ngo bashobore kuba bakora umurimo urangiza. Ni nako rero ubutumwa bw'amarayika batatu twabonye turi kubona turi kwiga ubu ngubu. Buriya butumwa bw'amarayika batatu tubona ko ari ubutumwa bw'amarayika wa mbere, hakaba ubutumwa bw'amarayika wa kabiri. Ubwo butumwa bw'amarayika wa mbere n'amarayika wa kabiri bukaba ari wa mucyo Imana ibiri gutanga kugira ngo abo bantu iri gutegura babe ari bo bitwa abatwaramucyo. Uwo mucyo bagomba gutwara noneho nubwo butumwa bw'amarayika wa gatatu, ubutumwa butwereka buduha umuburo, butwereka yuko ngo imbere yacu tugomba guhangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Murumva rero aho turi kugenda tugana, murumva ko ubwo butumwa kugira ngo tubusobanukirwe neza, ni nongera kubasaba kugira ngo yenda mwongere musubire inyuma turebe neza uko ngo ubutumwa butangira inama y'agakiza, kuko ziriya ntambwe eshatu tugomba kuzinyuramo, kandi ni amateka y'itorero. Iryo torero rigomba kunyuramo kugira ngo tuzagere ku gihe cya nyuma. Ubu rero n'abatindiye ndagira ngo nongere mbereke gatoya, mbibutse ukuntu buriya butumwa bwahagurutse. Ndakubaza kuza kubona video nimara kurangira, nk'uko nabimenyereje. Nuko nanone abari kunkurikira kuri Zoom, nuko nyuma yaho nako bari kunkurikira kuri Facebook, nuko mwebwe nyuma yaho naza kuza kubona video, noneho mukabashobora kuza gukurikirana amashusho cyangwa se ibyo tuba twagiye dusoma bamutashoboye kubona. Ariko bari kuri Zoom mwebweho murashaka kunkurikira mukamwabona neza ibyo bimeze. Reka rero mbereke gatoya kugira ngo mbereke icyo cyerekezo aho turi kugenda tugana kuri ubu butumwa. No tugiye kureba nuko tugiye kureba ukuntu umucyo uwo mucyo wagomba gutangwa. Tugeze ku gihe cyo twagombye kureba amahame shingiro y'ubutumwa bwari buri gutangwa. Buriya butumwa bw'amarayika batatu hari amahame shingiro yari ahari, ariko mbere nk'uko mbara gatoya mbanze mbereke nk'uko twatubonye umwanya mu buryo nabibutsaga, nuko ubutumwa bwari bwahagurukiye hose ku isi hose icyarimwe. Ariko twari twabonye ko ubutumwa bwari bwatangiye muri Amerika. Ubutumwa bwa ishingiro ryabwo cyangwa se
aho ubutumwa bwose bwagombaga aho Imana yari yahagurukije umumarayika wayo wa mbere ari we Mirere. Twabonye ko n'ubundi no mu bihande byose by'isi ahantu nyine hose Imana yagiye ihagurutsa abantu. Twabonye yuko hari witwa Joseph Wolf, Imana yahagurukije nawe muri bihugu bya Palestine, muri bihugu bya hano mu Budage, ariko agakomeza muri Aziya y'Iburasirazuba. Yose akasa nk'aho ayizengurutse, akazenguruka rwose na Afurika, akagera mu bihugu nyine za Afurika y'Amajyaruguru. Twabonye ko yakoze umurimo ukomeye cyane, kuko kandi uwo murimo yakoraga ntabwo ari uko yabaga yahereye ku butumwa Mirere yari kwigisha, kuko twabonye ko we yatangiye kwigisha mu mwaka w'1821, ariko twabonye ko Mirere we ubutumwa yabutangiye ryari, yabutangiye mu mwaka w'1831. ni ukuvuga ngo bya bintu nababwira yuko Imana yabaga yarahagurukije inyenyeri mu mpande zitandukanye. Aricyo nagishatse gushize nabashaka kugira ngo mbibutse, mbabwire neza yuko iyi Imana yahagurukije nyine umurimo wayo ahantu hose ku mpande z'isi, za nyenyeri ziba ziri muri uwo mwijima ariko zifite urumuri, izo ngizo n'ubundi zigomba kongera zikamurika. Aha nashaka kugira ngo mfashe cyane cyane bene data bari mu mpande zitandukanye z'isi, bari mu murimo nabo bahaguruka mu matsinda ya naya, noneho kugira ngo bashobore kumva neza aho ubutumwa batwaye, ko Imana ishobora kuba wahagurukije muri icyo gihande barimo, ariko noneho ko batagombye nanone kubeshya abizera ngo nibo bahagurukije kugira ngo bazenguruke isi, kuko hari bamwe nzi bagenda bigisha ibintu nk'ibyo ngibyo, bakumva ko ngo Imana ngo yabahagurukije kugira ngo bazenguruke isi. Mu byo twari twabonye ko nyuma ya Wolf nanone hari undi nanone witwa umupadiri witwa Rakunza, nawe wakoze umurimo muri Amerika y'Amajyepfo. Twabonye yuko nanone mu gihugu cy'Ubudage hari umupasiteri witwa Benjer, nanone Imana yahagurukije. Hari nanone mu gihugu cy'Ubufaransa n'Ubusuwisi, Imana nayo yahagurukije witwa Gosen. Abo bose n'ubundi bazaga bose atari kuvuga ngo bahamagaranye, ahubwo bo Imana niza nyenyeri nababwiye, Imana yabaga ifite hirya hino. Ikindi kintu nshaka kubibutsa none twabonye nuko mu bihande bihugu bya Scandinavia, ngo Imana ho yashimye ko abana nk'uko ngo mu gihe cya kera ku gihe cya Kristo, ngo abana bavuze ishimwe rya Kristo, ngo ahangaha nanone yeretse kugira ngo yongere kubereka ko uko Imana ikora ariko yongere igakora. Ahangaha ngo mu buryo bw'ikimenyetso cyatumaga n'abantu bashobora kumva ko ubutumwa Imana bahagurukije koko, ngo nuko abana bafite imyaka 6 kugeza mu myaka 8 aribo babwirije ubutumwa muri kiriya gihugu, muri bihugu bya Scandinavia, ngo nukuvuga za Denmark, za Norvege. Ibyo bihugu ngo nibo babwirije ubutumwa, ngo kubera ko abari abanyedini bari icyo gihe, bo ngo bari bahagurutse kugira ngo barwanye uyu mucyo wa nyuma Imana iri gutanga. Ariko ngo abo bana nibo ngo bahagurutse batangaza ubutumwa bwa marayika wa mbere, ngo mwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza kigize gite gisohoye. Abo bana mu mbaraga bari bafite, ngo byabaye ikimenyetso ku bandi bantu nanone, ngo bumva ko ari ibintu uko bikomeye. Ntabwo bumva ukuntu abana b'imyaka 6 ku myaka 8 bashobora gutanga ubutumwa mu buryo bufututse kandi koko bwumvikana neza, ndetse abantu bakarushaho kwihana. Ibyo ngibyo ni uburyo none Imana yagira ngo bereke ko ariyo yitwariye umurimo, ntabwo bigatuma nanone byarahaga ingufu abandi bari mu mpande zitandukanye z'isi. Icyo tugira ngo twongere kureba nuko ubutumwa bw'ubugorozi nkuko nanone twabibonye, nuko nyine nabwo bufite amahame, bufite za ntambwe bugenderaho. Ndagira ngo mbibibutse none kugira ngo dushobore kuza kubona aho tugeze mu gihe aho turi kugera mu byo turi kwiga. Nuko ubutumwa bwabugiye marayika wa mbere ahagurutse, twabonye yuko ahaguruka mu gihe cya nyuma, icyo twita le temps de la fin, kandi icyo gihe cya nyuma kikaba ariho nanone Satani aba mbese igihe cye kiba kirangiye, cyo nuvuga ngo cyagiye cy'umwijima kiba kiri kurangira.
tukabona ko nanone iyo ko twabikurikiye twabonye ko ngo habaho cya gihe cya mbere cyo kugira ngo abantu bafate ijambo ry'Imana baryige bagire igihe cyo kujijuka. Noneho mu mugaragu w'Imana uko marayika wa mbere twabonye ko ari we Mireri Imana yari yahagurukije, twabonye yuko ngo muri uko kujijuka yaje kuzabona umucyo. Yabonye ari gusobanukirwa ibyanditswe yize Daniyeli yize n'ibyahishuwe, aza gusobanukirwa ibyerekeranye n'uko Kristo agiye kugaruka. Ibyo nabyo twabonye impamvu zabyo. Noneho ngo ikindi gikurikiraho twabonye ko intambwe ikurikiraho yindi yuko nuko ngo ubwo mucyo Imana iba yatanze abantu bamaze gusobanukirwa, nuko ngo Imana itanga ishyiraho ikimenyetso kuri ubwo butumwa kugira ngo abantu bagire bate, abantu bizere koko bavuga ati koko bya bintu koko n'ukuri. Twabonye neza yuko hari ibimenyetso Imana yari yatanze mbere uko none kira gihe cya nyuma kigera, ndetse noneho itanga n'ibindi bimenyetso byatumye none byegerekana muri ubutumwa bwa marayika wa mbere ko ari byo by'ukuri. Niho twabonye yuko ngo mu kimenyetso mvajuru Imana yatanze yerekanye yuko ku isi hose yerekanye ubusobanuro ibuha witwa Jose yarice ku ubusobanuro bw'ibyahishuwe igice cya 9 ku murongo wa 15, ariho ayo magambo ugusora kubwo buhanuzi kwari uguhanguka ku bwami bw'aba Ottoman. Uguhanguka kubwo bwami cyabaye ikimenyetso gikomeye ku isi hose, ndetse abantu nk'uko ubutumwa Imana yari yabahagurukije mu mpande zose z'isi, abantu bari babonye ikindi kimenyetso nanone ko kigira gite kituma bashikama bakumva ko bwa butumwa koko ari ukuri, ko batagombye kugira icyo bagushidikanyaho. Noneho iki kimenyetso kirangiye hakurikiraho iki? Hakurikiraga yuko amahame yari ari kugenda yagiye gutangwa. Imana itanga iki? Yerekana amahame y'uko ubutumwa bugiye gutangwa, uko ubwo butumwa bugiye kugenda, uko bugiye kuzakurikirana. Tukongera twibukiranye yuko oya mahame shingiro yamaze gutangwa. Ikindi gikurikiraho nuko Satani ngo arahaguruka akarwanya umurimo kugira ngo abantu bari bagiye muri ubwo butumwa bwa marayika wa mbere batajya mu nzira yo kwezwa ngo bajye mu butumwa bwa marayika wa kabiri. Ubwo butumwa bwa marayika wa mbere ni ubutumwa buhamagarira abantu kwihana no kugira kwiringira Kristo utweza, Kristo udukorera umurimo wo kutweza. Ubwo butumwa bwa marayika wa mbere rero iyo burangije umurimo wabwo, ubwo n'ubwo ngo Satani nawe abari kugira ngo abantu bategera batemera umutumwa bwa marayika wa kabiri, noneho ubwo aho ngaho akaba ariho nahaguruka ko karwanya umucyo. Ariko ni ukuvuga ngo muri abo bose hari bamwe bagomba gushikama ku ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo hari ababashoboye kwezwa n'ubwo butumwa bahawe, kuko bakaba babigize ubwabo, bakaba bagize amahame adashidikanywaho muri bo. Noneho abo ngabo bakagira bate, bakamasha bakajya n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri. Ubwo butumwa bwa marayika wa kabiri noneho bwo nabwo bukaza hakazanya gukurikiraho yuko ubutumwa bwa marayika wa kabiri nabwo babuza muri ubu gihe cyo gutweza. Haba hagomba kugwegerana none ikindi kimenyetso mvajuru gituma bantu noneho bagesha kuvuga bati igihe cyacu koko none kigize gite, kiri kushyira ku iherezo igihe cyo kuvuga ngo umurimo w'ubutumwa bwa marayika wa kabiri nabwo bugiye kugeza bute, bugeze igihe cy'uko burangiza umurimo wabwo, kugira ngo noneho koko batwara mucyo nyabo bagaragare, bagiye kugira bate, bagiye gukora umurimo wa marayika wa gatatu. Ndetse no kuvuga ngo nkatwe kuri gihande cyacu nkuko nagiye mbere ku mucyo w'ubugorozi. Umucyo w'ubugorozi ni ukuvuga ngo ni ugutegura abo bantu bagiye kugira bate, bagiye gutwara umucyo. Uwo mucyo rero none twebwe turi gutwara ubu ngubu muri iki cyacu cya nyuma, kuko nabwo ku butumwa bw'amarayika batatu bw'ibyaje 14 umurongo wa 6 kugera kwa 12, buriya butumwa ari imbuzi iheruka y'ubutumwa bw'iteka ryose. Noneho rero bukaba butubwira ko bari bwatwereka ko amateka y'isi ari kurangira. Buriya butumwa bw'amarayika wa gatatu bukatubwira noneho urugamba rwa nyuma. Bagira ngo ambibutse yuko mu byo twize nanone bya mbere twari twarabonye yuko agahembe gatoya karangiza amateka y'isi kazahaguruka kagira gate, karwanya ibyera by'Imana. Nizo bice kitwereka yuko noneho ngo muri iyi ntambara ya nyuma tugezemo, ni ukuvuga ngo ubwo mucyo turi kubona wa nyuma ubutumwa bwa marayika wa gatatu butubwira iby'inyamaswa n'igishushanyo cyayo, biri kongera kutwereka ya ntambara tugezemo yo kurwana n'iki, yo kurwana n'akagahembe gatoya
kazahaguruka karwanya iby'Imana, ariko noneho abo ngabo Imana yateguye ku butumwa bwa marayika wa mbere n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri, abo ngabo bakaba bagomba kugira bate, bakagomba gushikama bakazahagararira ibyera, noneho bo bakaza barimo bazahaba abatwara mucyo, bakazashikama kugira ngo ibyera by'Imana bitasiribangwa. Abo ngabo rero nibo noneho bagira bate, bagiye guhangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Kugira ngo bahangane n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo, nuko abashoboye kurangiza uriya murimo wabo wa marayika wa mbere wo kwihana no kwiringira Kristo, noneho bakaba bagize nanone wa mwanya wo kugira wo kwezwa kuko bagashikama, noneho bakaba bageze ku rugero rwo kugira ngo babe abatwara mucyo. Nguko umucyo w'ubutumwa uko ugomba kuba umeze, umucyo w'ubugorozi nuko nguko umucyo ugomba guhagaze. Noneho ubwo kuri ubutumwa bwa marayika wa gatatu ko tubibona noneho tugomba kugeraho, hari ihame nanone tuba tugomba kwibukaho, nuko icyo gihe ubutumwa bwa marayika wa gatatu uri kugenda butwereka ngo icyo gihe cya nyuma cy'urubanza, muri icyo gihe cya nyuma cy'urubanza aricyo cyaba kitubwira ngo nyuma y'urubanza hagira ate, Kristo agira ate, Kristo aragaruka. Ni ukuvuga ngo igihe nanone icyo gihe ngo umurimo Kristo aba agomba kudukorera, wa murimo we wa nyuma werekeranye n'urubanza, uwo murimo burangiye, noneho ijambo ry'Imana rikavuga ngo uwera agumye yera kandi uwandi agumye yandure. Ni ukuvuga ngo igihe cy'imbabazi kiba kirangiye, amateka y'isi aba arangiye, amateka y'itorero nayo aba arangiriye aho ngaho. Haba hasigaye noneho ntabwo aba bashobora kuba bamaze guhura ya nama y'agakiza, iba ibiri kurangira kuri abandi kugira ngo bashobore kwezwa bibe birangiye. Aho niho noneho tubona ko icyo gihe cy'irangira ry'imbabazi nyine tuba tugora cyo nanone kuri ubutumwa bwa marayika wa gatatu, ni ugutegurira abantu tubereka ko nanone igihe cy'irangira ry'imbabazi riri hafi. Ariko kugira ngo ibyo tubisobanukirwe, nuko tuba tugomba kugira dute, twerekeza amaso kuri ka gahembe gatoya. Ndagira ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu ubwo tuzabirebaho ubutaha, igihe nikigera cyo kujya ku butumwa bwa marayika wa gatatu, niho tuzasobanukirwa n'iki kintu nanone akunze gutsindagira kitwereka yuko ubutumwa bwa marayika wa gatatu nanone nabwo bugomba kuzahabwa imbaraga. Ku kigwa twizangirijeho ku isabato y'ubushize, numva aho nababwiye yuko ikimenyetso mvajuru cyakuragwa ku bwami bwa Otomani, niho twari twabonye yuko hari muri icyo kimenyetso cy'uko hari ikintu tugomba kwibaza ngo ishyano rya gatatu rizaza ryari. Ntabwo ko ibintu tugomba kuzarushaho kumenya kubitekereza, kuba tubibitse tukazabisobanukirwa. Ni ukuvuga ngo hari habaye ishyano rya mbere, ishyano rya kabiri, ishyano rya gatatu ryo twavuga ngo rizaba ryari. Icyo kigo mushobora kuzongera kukirebaho. Ni ukuvuga ngo icyo kintu nacyo tuzagihuza no buriya butumwa bwa marayika wa gatatu, ni ryari ubutumwa bwa marayika wa gatatu buzahabwa ingufu. Aha mbibutse yuko guhabwa ingufu ku butumwa bwa marayika wa gatatu ni byaha byahishuwe igice cya 18, biri mu bintu byaje igice cya 18 ku murongo waho wa 4. Aha hantu ubwo ndagira ngo munongere nse nkaho nanone bibateguza gato ko tuzabireba, niho turi kugenda tugana. Nizo mpamvu turi gushaka kubanza gusobanukirwa izi ntambwe za mbere kugira ngo tuzasobanukirwe n'ibyaje 18, kuko bere byaje 18 nibyo noneho ari byo bitubwira umuburo wa nyuma utarigeze utangwa, n'umuburo wa nyuma ugomba guhabwa isi, ni nawo umuburo wa nyuma uri guhabwa itorero muri rusange. Tugiye mbere rero, ndagira ngo turebe yuko uko ubwo butumwa bwari bumeze. Batubwira ko nk'uko Yohana umubatiza yahagurutse mu mbaraga za Eliya, muri icyo gihe ubutumwa bwabwirizwaga, twabonye yuko ngo abantu ibihumbi byinshi bakiriye ukuri kwabwirizwaga na William Mireri, kandi abagaragu b'Imana bahagurukanye umwuka n'imbaraga nk'ibya Eliya, bamamaza ubwo butumwa bwiza nk'uko byari bimeze kuri Yohana wategurije Yesu ababwirizaga ubwo butumwa bukomeye. Bumvaga bahatirwa kugera intorezo ku mizi y'ibiti,
kandi bagahamagarira abantu kwera imbuto zikwiriye abihannye. Nibwo ubutumwa nabwiraga byerekeranye n'ubutumwa bw'amareka bwo kwihana. Ubuhamya bwabo bwagombaga gukangura amatorero kandi bukayateramo impinduka zikomeye, bityo bagashyira ahagaragara imico yayo nyakuri. Imibereho yabo, ba bantu bari guhinduka, bamaze guhindurwa n'ubutumwa, nabo bagombaga kuba kuko bashobora kuba bagira bate bakwerekana ukuri nyako, ndetse bakaba baragomba gukangurira ayo matorero ibyo guhinduka. Uyo miburo kandi ukomeye wahamagariraga abantu guhunga umujinya wenda gutera watangwaga. Abantu benshi bari bomatanye n'amatorero bakiriye ubutumwa bwiza, babonye uburyo basubiye inyuma, maze n'amarira menshi yo kwihana n'umutima ushenjaguwe bikubita imbere y'Imana. Ubwo mwuka w'Imana yabageragaho, bafatanyije n'abandi kuvuga ijwi rirenga bagira bati, nimwubahe Imana muyihimbaze, kubwo igihe cyo gucira abantu urubanza cyari gisohoye. Ubuhamya bw'ubuhanuzi bwasaga naho bushingiye ku itariki. Ubwo buhamya, ubwo buryo bahamya iby'ubwo buhanuzi, maze akagenda berekana iby'amatariki nk'uko twabonye kuri ubutumwa bwa Daniyeli igice cyawo cya 8 cyabaga bari kugenda bitwereka yuko turi kugenda ari amatariki azigomba kuzagerwaho, ko hari igihe runaka Kristo agomba kugaruka. Buriya butumwa butanga muri kiriya buryo, abenshi koko barahagurutse, ndetse kuko iryo kanguka bibatera ugukanguka gukomeye cyane. Uko ubwo butumwa bwamamaraga buva muri leta imwe bukagera no mu yindi, hirya no hino habayeho ikanguka rikomeye. Abantu benshi bemeye ko ingingo zivugwa zerekeye ibihe by'ubuhanuzi ari ukuri, maze ibyo bari bishingikirijeho by'ubwibone barabireka, bakirana umunezero uko kuri. Ababwiriza butumwa bamwe baretse ibitekerezo byabo byo kwirema ibice, bemera guhara imishahara yabo n'amatorero yabo babagamo, maze bafatanya n'abandi kwamamaza ubutumwa bwo kugaruka kwa Yesu Kristo. Nyamara ugereranyije ababwiriza butumwa bake cyane nibo bemeye ubwo butumwa, bityo umugabane munini mu kubwamamaza bihabwa abakorerabushake biyoroheje. Murumva ko nubwo bwose umurimo uba uri kujya mbere, ariko abagomba kurwanya nabo ntabwo bagomba kubura. Mwibuke ko kiraza kwibona mu mwanya icyo nitugera kuri kuri ishingiro ry'amahame tugiye kureba, nuko Satani yagomba guhaguruka nawe akarwanya ubutumwa akoresha imbaraga ze zose. Abahinzi baretse imirima yabo, abanyabukorikori bareka ibikoresho byabo, abacuruzi bareka ubucuruzi bwabo, abakozi b'abanyamwuga bareka imyanya yabo. Nyamara umubare w'abakozi wabaye muto ugereranyije n'umurimo wagombaga gukorwa. Imibereho y'itorero ritubahaga Imana, ndetse n'isi yamaze gusaha mu bibi, byashenguraga imitima y'abarinzi nyakuri, bityo bibatera kwemera kwihanganira imiruho, kubura ibyabo n'imibabaro, kugira ngo bahamagarire abantu kwihana bibahesha agakiza. Abantu bagomba bahagurukiye umurimo ni bake cyane, ariko noneho nabo bafite intimba nka ya yindi twabonye Mireri yagiraga yo kuvuga ngo nintabwira abantu koko baburire, amaraso yabo azajya ku mutwe, nk'uko ari amagambo yabwirwa Ezekiel, yabwirwaga umuhanuzi Ezekiel ku gice cyawo cya 3 ku murongo wa 17.
ndetse ikaba yari inshingano buri wese ndetse abayumvaga afite, ndetse ngo bakaba ari cyatumaga bumva icyo kintu cyabaga kibaremereye cyane. Nubwo rero uwo muburo warwanyijwe na Satani, wateye imbere mu buryo bwihuse kandi ukuri kuvuga ibyo kugaruka kwa Kristo kwakirwa n'abantu ibihumbi byinshi cyane. Turaza ko ahangaha turi kubona ko uwo mucyo noneho abantu bako bari kurushaho kwakira. Twongera twibuka yuko hari bya bimenyetso Imana yari yagiye itanga byageraga bituma nanone abantu barushaho guhaguruka ko bakumva ko bagomba kujya mu murimo. Twibutse biriya guhambuka kuri mu meyo y'Abatomani, twibutse za nyenyeri zaguye, iyo byose byari ibimenyetso Imana yari yagiye itanga. Ariko noneho ubwo butumwa Imana yari itanze uko Mireri yari yabwigishije, tubona yuko mu mwaka w'1842 Imana yababwiye ko bagomba gukorwa imbonerahamwe y'ubuhanuzi bwa Danieli n'ibyahishuwe, cyangwa se navuga ngo ni ikarita. Imbonerahamwe cyangwa se mu rurimi rwihuse tuvuga ko ari ikarita. Iyo karita iriho ubuhanuzi bwa Danieli n'ibyahishuwe. Nuko byegereje muri mwaka rero wa 1842 amabwirizwa yatanzwe muri ubu buhanuzi avuga ko kwandika ibyerekanywe no kwigaragaza ku mbaho kugira ngo ubisomye abyihutire, yari yarateye uwitwa Charles Fitch gutegura imbonerahamwe y'ubuhanuzi kugira ngo agaragaze iyerekwa rya Danieli n'iryo mu byahishuwe. Iyi mbonerahamwe cyangwa se iriya karita igiye kujyaho iki? Igiye kujyaho ubutumwa, umucyo uri muri abahanuzi bwa Danieli. Twibuke ko muri abahanuzi bwa Danieli, mu gihe Danieli yabuhabwaga, Imana yaramubwiye ko ngo Danieli ngo ibyo ngibi hari ibyo utashobora kumva usobanukirwa, kuko ibyo ngibyo ari byo mu gihe cya nyuma. Ni ukuvuga ngo ubwo butumwa ntabwo twabonye ko hari ibintu bimwe nanone Danieli atagomba gusobanukirwa. Iyo dusomye mu byahishuwe igice cya 12 ku murongo wa 4 navuga ko ngo ubwenge bwagombaga nyine kwiyongera, abantu bakajijuka bagasobanukirwa n'iki? N'ubwo buhanuzi. Ni muri ubwo buryo rero noneho muri wa mucyo Mireri yari amaze gusobanukirwa, hari hagiye gusobanuka ufata buriya buhanuzi bwa Danieli ndetse n'ubwo ibyahishuwe kugira ngo bishyirwe ku ikarita, ngo noneho bashobora kujyaho ubusobanuro babwiga neza cyangwa babwigishe neza. Aha niho tutangiye kubona iki? Dutangiye kubona ya mahame y'ubutumwa bari batwaye, ubutumwa, amahame y'ishingiro y'ubutumwa buheruka. Iyo mbonerahamwe rero ishyirwa ahagaragara ry'iyo mbonerahamwe ryafashwe nk'aho ari isohozwa ry'itegeko ryatanzwe n'umuhanuzi Abakuki. Nidusoma ubuhanuzi bwa Abakuki igice cyaho cya 2, ntabwo mbibasomera kuko musanzwe nkora, ntabwo nkunze kujya kubibasomera, nuko nzi ko namwe mushaka kwifatira biramuka byisomera kandi nibyo byiza. Muzabusome kire gice cya 2 cy'ubuhanuzi bwa Abakuki. Hari amagambo atwereka nyine ngo hari itegeko Imana yavuze ko ngo bagomba kwabyandika. Reka tubisome gatoya muri ibi ndi kubabereka. Iyo mbonerahamwe donc byari isohozwa ry'itegeko ryatanzwe n'umuhanuzi Abakuki. Nyamara nta muntu n'umwe wemeye ko gutinda kugaragara ko kwabayeho mu isohora ry'iryo yerekwa ari cyo gihe cyo gutegereza kwari kwaravuzwe muri ubwo buhanuzi. Nyamara nyuma yo kutabona ibyo bari biteze, ayo magambo avugwa mu byanditswe yumvikanye neza, kuko ibyerekanywe bifite igihe byategekewe, ntibizatinda kukigeraho kandi ntibizabeshya, naho byatinda
uzabitegereze kuko kuza ko bizaza ntibizahera, ariko umukiranutsi azabeshwaho no kwizera kwe. Aya magambo arakomeye, ariko nubwo nani mbabwiye ndasi kuko kugira ngo bitazafata umwanya wo kujya kuyasoma, niba byabatwara umwanya kugira ngo dushobore kugendana, biransaba ko mureke yenda fata akanya gatoya aya magambo nyasome, kuko nsanze mutegereje kuzajya kuyasoma icyo gihe byatuma yenda mudashobora kugendana neza. Reka aya magambo nyasome. Habakuki igice cyaho, ubuhanuzi bwa Habakuki igice cyaho cya 2. Amagambo nk'uko mbibabwira, hari uko gusohora, uko gukora iyo karita byari bigiye kuba ugusohora k'ubuhanuzi. Muri iki gice cya 2 cy'ubuhanuzi, cy'igitabo cy'ubuhanuzi Habakuki aratubwira ko ngo yari yerekwa ko abakiranutsi bazabeshwaho no kwizera, nk'uko tumaze kuturangije amagambo tuyasoma. Ariko no bavuga ngo nzahagarara hejuru y'umunara aho ndindira, kandi nzarangaguza ndebe aho ari numve icyo umbwira, nuko nzasubiza kubw'icyo namuganyirije. Maze Uwiteka aransubiza ati, andika ibyerekanywe ubigaragaze ku mbaho, kugira ngo ubisomye abyihutire, kuko ibyerekanwe bifite igihe byategekewe, ntibizatinda kukigeraho, kandi ntibizabeshya. Naho byatinda ubitegereze, kuko kuza ko bizaza ntibizahera. Nguko aya magambo tubwiwe ya Habakuki, ni uko yagombaga kugira ati, yagombaga kwandika kukabishyira ku mbaho, kugira ngo abantu bashobore kubisoma ndetse babyitondere, babyitondere. Nizo mpamvu noneho gukora iyo makarita kwari ugusora k'ubwo buhanuzi. Tubona yuko iyo karita ntabwo muri kwibona, abari kumurikira kuri Facebook, ariko muraza kubiboherereza. Iyo mbonerahamwe yariho uruhererekane rw'ubuhanuzi bwa Daniyeli, hariho n'ibyahishuwe. Hari, niba mwibuka neza abo twigize kwigana, nize kubereka ibyabura ubuhanuzi bw'imyaka 2300. Mbese urebye iriya karita njye nakoze muri yafasha nyigisho nari naberekaga, nuko n'uruhererekane ruri kuri uruhererekane rw'ubura buhanuzi bwa Daniyeli bw'imyaka 2300, ni nabwo nanone waba bugaragara kuri iyo karita. Noneho iyo karita n'ubundi ko yari imeze, tuzabibona yuko ngo hariho ibintu bimwe bitari mu buryo bw'imibare bitahuraga neza. Noneho ngo Imana yari yashimye ko ibyo bintu bihama gutyo, kugira ngo bwa butumwa bwa marayika wa mbere nk'uko Mireri yabwigishaga, tuzabona ko habayeho ikintu cy'ishungurwa, kandi iryo shungurwa hari ahantu mu mibare nanone babaga bibeshye, ariko Imana igashima yuko ibyo ngicyo si cyo cyari ikibazo, ntabwo ari cyo kugira ngo bihite bikosorwa ako kanya. Yari ifite kubireka bikakomeza bikagira ikindi gihe. Ariko noneho ngo nyuma yaho abantu bari bashatse kugira ngo bashidikanye kuri ibyo, ariko none Imana nanone yari yariyeza gutwereka umujakazi yimwereka ko yabonye ko iyo mbonerahamwe yakoreshejwe mu 1843 yari iyobowe n'ukuboko k'Uwiteka, kandi ko idakwiriye guhindurwa. Nabonye ko imibare yagaragaraga kuri yo yari iri nk'uko Imana yabishakaga, kandi ko ukuboko kwayo kwari kuyihagarikiye
ndetse gutwikira ikosa ryari riri muri mibare imwe kugira ngo he kugira umuntu n'umwe uribona kugeza igihe ukuboko k'Uwiteka kwagomba gukurirwaho. Aha yenda twabyibaza bakavuga ngo ariko se kucyenda Imana ashinga ko ibi bintu habonekaho icyo kintu nticyumvikane. Tuzabibona neza nk'uko nababwiye ko ubutumwa bwa marayika wa mbere baba bufite icyo bugamije kandi baba bugomba kukigeraho. Imana ifite uburyo iyobora abantu. Hari igihe koko n'ubutumwa abantu babigisha hirya hino bakabagira nk'amakosa bakora mu byo bari kwigisha mu busobanuro bari gutanga, ariko ngo byose burya Imana ntabwo ari ko Imana biba biyihije, ahubwo urebye washaka yabifata nko wakunda kuvuga ngo ibyo ukeneye we kuri iki gihe ntabwo gushaka kugera kure cyane, ahubwo ibyo ukeneye ni icyo kintu cya mbere cyo kwihana, cyo kumva ko Kristo agiye kugaruka, noneho ukagira umwanya wo kugira ibyiringiro, mbese ukijera ijambo ry'Imana, noneho kugira ngo bikorwe nanone bikanyura muri za nzira twabonye z'ukuntu umucyo ugera ku bantu, hakagira umwanya wo kugira ngo umuntu agaruke ku ijambo ry'Imana, arigirire aryige rimweze. Ndagira ngo turahumva neza, ntabwo ari ngombwa yuko akantu kose uba ugomba guhita ukabona gutya nk'umurabyo utambuka, ahubwo Imana ibishaka kugira ngo nanone abantu bagire uwo mwanya wo gushikama no kugira ngo ibyanditswe bibe ibyabo, noneho bibafashe mu byo bizera. Tuzabireba neza, tuyireka yenda tuba tugacumbi cyangwa tuzabibona neza uko icyo gihe byagenze aho bihuza n'ubutumwa. Aha rero none kuri buriya butumwa muri amahame shingiro yandikwaga akajya kuri iriya karita y'1843 cyangwa se icyo navuze ngo n'imbonerahamwe, hariho buriya butumwa bwa Daniyeli n'ubwyahishuwe, nibyo ubushize nyine naberekagaho ngenda batungira agatoki mbereka ngo kuki Imana iri kudutungira agatoki ku mwaka w'1843 1844. Urabona ko ari amatariki y'1843-44, biriya nabyo tuzabibona neza kuko tuzagenda twigira imbere, tuzabona na rya kosa bari bahagize ryo kwibeshya, noneho bakaba bari bafashe umwaka w'1843 kandi n'ubundi ahubwo byari biri kugenda bigana mu hehe, bakimara kubona iryo kosa rikosorwe byaragiye bikaba mu 1844. ni ukuvuga ngo bukeragiye Milleri yigaga hari igihe we yarabaga avuga ko ngo bizaba mu mwaka w'1843 ariko atazi aho itariki yariyo. None hari n'igihe cyageze, noneho bakagerageza no kuvuga bati ibyo ari byose ni mu gihe kirangira cy'ubutumwa cy'uriya mwaka w'1843. Ariko nubwo ntababwiye byinshi cyane kandi ndagenda muzamenya bisomye mwarabyiboneye bamwe, nuko ngo Milleri we nubwo yigishaga kuri kose uyumvaga ko nta tariki yabonaga nyayo, ariko aravuga ati icyo nzi nuko mu myaka 25 ni ukuvuga mu 1843 Kristo azagaruka, ariko nta tariki yashobora kuba yavuga ngo niyingiye. Ariyo byatumaga n'ubundi kwigisha gushyiraho itariki bamwe byarabagoraga, noneho bamwe batangiye kurusha kuvuga ngo bari gucukubura bibonye ngo reka bakira berekeye tariki nyayo. Icyo kibazo nacyo hari ikibazo byagiye bitera nyine bituma abantu bagira. Ndagira ngo uko tubonye ubwo butumwa kuri iyo mbonerahamwe yariho ubutumwa bwa Daniyeli, ikaba ari n'ubwo butumwa bwa ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ubuhanuzi bw'ibyahishuwe. Ndagira ngo mbibutse yuko umwibuka y'amateka tubone buri amateka y'abamerite kwa kuri mbereka hari karita numva nagiye mbereka y'ukuntu ikintu ubutumwa bwagiye bukurikirana ku matariki yabwo runaka agomba kugerwaho. Nuko ubutumwa ni ukuvuga ngo ubutumwa bwa Daniyeli igice cya 8:14 turabona neza ukuntu bwomatanya n'ubutumwa bw'ibyahishuwe 14. Ubutumwa bw'ibyahishuwe 14 twamenye ko ngo ari ubutumwa buzakwira isi yose, ariko noneho ubutumwa bwa Daniyeli ubona ko ubutumwa bw'ibyahishuwe 14 bwa marayika wa mbere tuvuga ngo umwami Imana muhimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Urwo rubanza ruri kuvugwa nibwo noneho turi kubona muri bwa buhanuzi bwa Daniyeli igice cya 8:14 iby'imyaka 2300 iyo bigeze ku iherezo ryabyo
twabonye ko cya gihe batubwira ngo igihe cy'urubanza nayo kiratangiye, kuri icyo gihe twabonye ko ari byo gihura n'umwaka w'1844. ubwo naho turi kubona neza isano neza cyangwa se uburyo ibyahishuwe igice cya 14, buriya butumwa bw'ibyahishuwe 14, igice cya 14 buri guhura no buriya butumwa bwa Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14. ariko noneho harabindi none ndi kubasomera byerekeranye n'abura ubutumwa bwa Habakuki, iriya karita ya Habakuki, nuko ngo hari igihe ngo ubwo butumwa nubwo bwari gutangwa, ubwo butumwa ngo bwari bwabanejeje cyane, ariko ngo noneho hari andi magambo none tubona mu byahishuwe igice cya 10, ntabwo tuzabibona mu bintu dukunze twigira imbere. Hari ahantu batwubwira yuko ngo nubwo ibyo byishimo rwose yari afite, habatubwira ngo byerekeye n'agatabo gatoya, ngo ako gatabo gatoya ngo yaragasomaga ngo akakarya kakamuryohera, ngo ariko kagera mu nda kakagira gate kakamusharira. Nubwo mu kanwa bwose kamuryoheye, ngo ariko kageze mu nda kagira gate karasharira. Urumva ko iyo mvugo ngo nuko nanone buriya butumwa bwari barimaze gusobanukirwa bumva babaryoheye, ngo nuko bwageraga kuzagira bote bwagomba kuzabasharirira. Igihe none ngo bari kuzabona ibyo bibwiraga bitabaye, hakabaho gucika intege, hakabaho gusubira inyuma, hakabaho ikintu cyo kwibaza bati mbese kuko ibintu twari kwigisha bakumva ko bacitse intege, niko kubasharira. ngo noneho nizo twereka ko ngo umucyo cyangwa se amahame yari kujyana na buriya butumwa ni ibi bya Daniyeli igice cya buriya butumwa dutangira bwa marayika batatu, ni biradangira ni ubutumwa bwa Daniyeli igice cya 8:14 buza gufasha kwerekana neza, cyangwa se buza gushyira gufatanya na biriya byahishuwe 14, ubutumwa bwa marayika wa mbere mu Imana muhimbaza ku gihe cyo gucira abantu batagisohoye. Noneho kuriya none bazaba ikintu cyo kuryoherwa kandi bagasharirirwa, bikaba ari none bihura n'iki n'ibyahishuwe igice cya 10. Impamvu ndi kurushaho gutsindagira amagambo nuko nituzagera ku byahishuwe 18 tuzongera tubona yuko nanone ikanguka riri kuba ryanyuma muri iki gihe turimo, nuko tuzongera tukazabona hari ubutumwa burebana na Daniyeli, tukazongera tukazabona n'ubundi nanone birebana n'ibyahishuwe 13, tukazareba n'ibyahishuwe 18. ubwo butumwa buzaba burebana n'ibya Daniyeli, naho tubona ubutumwa bwa Daniyeli igice cya 11 umurongo wa 40 kugera ku 45. Tuzabirebye cyacu kigeze. Ubwo nagira gusa mbereka yuko ukuntu Imana igenda iyobora umurimo wayo, nabyo ibi byose nanone igenda ibishyira kuri gahunda tuba tugomba gukurikira. Nihuse gatoya rero nagira ngo nakongera kugira ngo ndagira mbereka aho iyo karita iyo karita yabereyeho, nuko iyi karita y'1843 yari igiye gutera iki? Yari igiye gutera ishungurwa. Twibuke yuko twabonye yuko ngo igihe ubutumwa bwatangwaga bwateye ikanguka, abapasiteri ngo bakeya nibo bemeye kujya muri uwo murimo, abandi benshi no kuvuga ngo barawanze. No mu bizera none ngo bashaka hari bamwe nanone abakorera bushake nanone ngo bemeye kuza muri uwo murimo, ariko ngo ugereranyije no ku murimo wanganaga n'ubundi nabo babaga n'urebye bakiri bakeya. Hari Satani ngo guhaguruka ko rwanya umucyo, hari abo yaragiye gutsinda mu binyoma bye, akababuza gutera iki? Gutera ya ntambwe kugira ngo bagende ku butumwa bwa marayika wa kabiri. Mwibuke ko ubutumwa bwa marayika wa kabiri babugiye kugira gute? Kujyana abantu mu nzira yo kwezwa. Ni ukuvuga ngo wa murimo wa mbere Kristo, umurimo habaye ikintu cyo kwihana, habayeho ikintu cyo kugira ibyiringiro kuri Kristo, noneho ngo uwo mutambyi wacu ari we Kristo, noneho hagiye kugira igihe cyo kutweza, ariko no Satani agiye kurwanya icyo kintu cyo kugira ngo abantu batinjira. Mbese tubirebye nko mu ishusho y'ihema, ni ukugira ngo abantu batinjira mu ihema, batinjira dans la voie de la sanctification, batinjira muri uwo murimo wo kwezwa. Umurimo wo kwezwa warangira, hakaba abantu bagize bate?
bafite ibyuzi, bafite ibikenewe byose, baruzuye kugira ngo bashire bate babe bakora batwara umucyo w'ubutumwa bwa marayika wa gatatu cyangwa se wa muburo wa nyuma. muri ubu buryo nishatse kubaza kundiza kwibohereza munaza kwibona neza, nuko twabonye ko kiragiye cya nyuma hari ukire kuza kwa marayika wa mbere. Twabonye ko mu mwaka w'1833 ko inyenyeri zaguye, noneho hakabaho cyagiye cy'ububyutse. Muri kiragiye cy'ububyutse mwibuke yuko mbere y'1833 mwitwibuke yuko nanone ubutumwa bwari bwarahagurukijwe ku isi hose. Za nyenyeri ziri ku isi hose zari zaratangiye nako kumurika, ziri kugenda zerekana umucyo. Uwo mucyo n'ubundi icyo tubirebye neza nuko abaguri gutegura kiriya kimenyetso cya mvajuru cyaje gije ingufu ubutumwa bwa marayika wa gatatu, ni nako marayika wa mbere kiriya cyabaye kuri guhanguka kw'iki kwiriya ngoma y'abaotomani byabaye ku itariki ya 11 z'ukwa munani mu 1840. Ni ukuvuga ngo kirene kuri ku bantu batuye isi cyangwa se ku bantu bose cyari ikimenyetso cyagomba kubereka ko niba mwari mufite gushidikanya ku byo mwabwiwe, ndongera Imana iravuze ati ngiye ndongera kubereka ko ibyo mwigishijwe byose kwari ukuri, ahubwo namwe mwari mwaratinze kukuza mu murimo, mwari mwaratinze kwemera ubutumwa. Dore ikimenyetso ko cyanyuma ndi kukubaha kugira ngo mbereke ko ubutumwa ari wari ukuri. Iyi karita noneho rero ngo ije bwa butumwa noneho bugiye ahagaragara, habayeho ikintu cyo kwanga umucyo. Ndagira ngo mbibutse yuko abantu bari kubwirwa ubutumwa bwa marayika wa mbere niba abandi twabonye nabigize kubabwiraho bari rya torero ngo rya Isarudi, rya rutorero Imana yavuze ko ngo hari bamwe ngo bavuga ko bafite izina yuko bariho, ariko kandi ngo ari iki, ngo ari intumwa. Reka aya magambo nongere nyatsindagire kuko ndumva byadufasha kugira ngo durusheho kugendana neza. Kuri iri torero ry'Isarudi ni kuri iki gice cyaho cya kabiri cya gatatu nako kuri umurongo waho, reka duhere kuri umurongo wa mbere. Yaravuze ngo wandikire marayika w'itorero ry'Isarudi uti ufite imyuka 7 y'Imana n'inyenyeri 7. Aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe nuko ufite izina ry'uko uriho, nyamara ukaba uri intumbi. Ubu butumwa buri kubwirwa bwa marayika wa mbere buri kubwirwa abo bantu bameze bate, bavuga ngo bariho kandi ngo niki, ngo ni intumbi. Abo bantu rero torero ry'Isarudi babwira kiriya gihe bari bose nanone bari baraje muri cyagiye cy'ubugorozi bwa baruteri, ariko noneho bagize bata kugira ngo bakunye bazamuke mu mucyo n'imbaraga, ahubwo bagize bate, Imana iri kubaboneka bona bafite izina ko bariho kandi ngo ari iki, ari intumbi. Noneho ku murongo wa kabiri avuga ngo jya uba maso ukomeze ibisigaye bigiye gupfa, kuko nabonye ko ari nta mirimo mwakoze itunganye rwose imbere y'Imana yanjye. Nuko ibuka ibyo wakiriye n'ibyo wumvise, ubyitondere kandi wihane. Mwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Dushatse tubihuze n'amagambo nanone turi gusoma ngaha icyo Imana iri kubabwira ko bagomba bibuke ibyo bakiriye n'ibyo bumvise kandi babyitondere maze nyuma bihane. Ariko rero nutaba maso nzaza nk'umujura, nawe ntuzamenya igihe nzagutungurira. Icyakora ufite amazina make y'Abisarudi, aha ngaha tuhatera akarongo, nyamara ufite amazina make y'Abisarudi batanduje imyenda yabo, nibo bazagendana nanjye bambaye imyenda yera kuko babikwiriye. Abo bakeya
b'Isarudi, abo ni abahe ngo kuko turi kwibona niba ni abangaba bari kwemera umucyo cyangwa se bahanganye n'aba bakozi ba Satani bagiye kwanga, bagiye kurwanya umucyo. Bagiye kwanga iki? Bagiye kwanga umucyo washyizwe kuri iriya karita, kuri iriya mbonerahamwe. Twabonye ko ari ubutumwa bwe buhe, hari ubutumwa bwa Daniyeli n'ibyahishuwe. Ndagira ngo nongere mbibutse ikintu twabonye imbere yuko ubutumwa bwa Daniyeli aribwo bugenda butwereka iki? Butwereka imbago, bugenda butwereka aho tugeze. Ni ukuvuga ngo muramutse adasobanukiwe n'ubutumwa bwa Daniyeli, biragoye yuko nanone yajya yasobanukirwa n'ubutumwa bwa byahishuwe, kuko ubutumwa byahishuwe nanone nubuza burushaho gutanga umucyo ku butumwa bwa Daniyeli. Ni ukuvuga ngo ibyo ni iki? Ubwo butumwa bwose buruzuzanya kandi buragendana. Ibyo nare binangirikirwa nari nabyize kubaha mbere ku kuntu umucyo ugenda urushaho kwaka cyane wigira imbere, uko tugera twigira imbere. Aha ngaha kandi twongera mwibuke neza yuko amagambo nanone twari twarasomye, ntubanze kuyabasomera, yuko nanone ubutumwa bw'ibyahishuwe butangwa, batubwira ko ngo ari amagambo ko ari ibyahishuwe na Yesu Kristo, iby'Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kuzabaho vuba, agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata ye Yohana, uhamya ibyo yabonye byose ari ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu Kristo. Akatubwira ngo hahirwa usoma amagambo y'ubu buhanuzi, hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri ubwo, kuko igihe kiri bugufi. Icyo gihe kiri bugufi ni ikihe? Igihe kirangira ry'imbabazi kiri hafi. Hahirwa abasoma, kuko ngo ubutumwa Imana ihaye Yesu kugira ngo Yesu abwereke imbata ze, azereke ibigiye kugira bate, ibigiye kubaho. Ariko noneho abantu no bagirize kugira bate, bagiye kwanga Daniyeli, bagiye kwanga n'ibyahishuwe. Aha hantu bene data twagombye kumva ingorane dufite, twagombye kumva n'uburemere bw'ibyo twiga n'ibyo twigishwa, impamvu zabyo. Kuko niba tudasobanukiwe na Daniyeli, dusobanukirwe n'ubu buhanuzi, mbese ibi ndabivuga ntabwira abizera gusa, ahubwo ntabitwa abayobozi, abo bigisha, abo banyamadini bari hirya hino, niba batari kubwira abantu amagambo tumaze kuyisomera. Ibyahishuwe bitangizwa n'amagambo tugira ngo ni ubutumwa Imana ihaye Yesu kugira ngo Yesu yereke imbata ze ibigiye kubaho. Nibuka ko ubutumwa bwatanzwe mu myaka ishyira 100, none ubwo butumwa kandi nabwiye ko none ari umucyo none uri kugenda itaka ku buhanuzi bwa Daniyeli, bikaba turi kugenda duhira iherezo ry'isi. Mbese bene data, ntabwo muri kubona yuko aha hantu abenshi ntabwo bagomba kubona neza, bakabona ahantu baguye, ikitumana n'ubu ngo badashaka gusobanukirwa n'ibihe turimo? Kubera ko niba uyu mucyo barawaranzwe, twabonye yuko hari abapasiteri bakeya, abo ngabo nababwira, hari inkuru ya Josiah Rich, ndetse n'uyu ngo wakoze ikarita Charles Fitch. Uyu Charles Fitch yari umwizera w'umupresbyterienne, w'umupresbyterienne, ariko nawe yemera ubutumwa bwa Mireri. Twabonye yuko nanone muri bari abantu bari batwaye ubutumwa harimo n'abagatulika, harimo twabonye Padiri Rakunza, twabonye na bari abapasitori nanone b'abaruteriyani bari mu Budage. Ni ukuvuga ngo hari bakeya muri abo, ariko hari n'abandi noneho bagize bate, benshi bari mwisemo kugira bate bakaburwanya. Mwibuka ko nanone tugasobanukirwa n'uko ngo inzira tugendamo n'ubundi abenshi ngo bagenda mu kira cya Rugihogera, ariko abakeya nibo bagira bate, nibo bagenda mu nzira y'ukuri. Aha hantu rero umucyo uranzwe, abantu benshi, kuko tumaze kubisoma umwanya muri yuko abo ngabo batanduje imyenda yabo aribo ngo bagomba kugendana na Kristo, aribo bagomba kugenda
bakagenda muri murimo wo kwezwa, bakakira ubutumwa bw'amarayika wa kabiri. Abo bagiye bakira ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, ukuvuga ngo bagiye kwezwa. Ni ukuvuga ngo abantu batangiye rwa rugendo rwa mbere, abenshi hari igice kinini kigiye kugwa, hasigare bakeya. Abo bakeya bagenda bagenda muri umurimo wo kwezwa. Nyuma yaho tuzareba nibo none bazagera muri mwaka w'1844, bakaba none icyo gihe none hari igihe none kirindi shungurwa rigomba kubaho kugira ngo barebe neza noneho babandi bagomba kuba abatwara mu cyo bagomba gushikama mu gihe cya nyuma. Nibyo tuzareba amateka yabo, tuzagumya kugenda twigira imbere. Icyo turi kureba aha ngaha ni ukugira ngo tugerageze gusobanukirwa gusa n'aya mateka y'abantu bakiriye umucyo w'ubutumwa bw'amarayika wa mbere n'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, cyangwa se ubutumwa bwa Mirere, kuko aya mateka natwe tugomba kwigira mu gihe cyacu turimo ubu ngubu, tukayigiraho kugira ngo adufashe gusobanukirwa n'ibihe turimo, turebe naho turi kugana kugira ngo tuzashobore gutera intambwe uko bikwiriye. Turi hafi kurangiza, reka mbasomera andi magambo makeya mu gihangane, kuko ntabwo rwose ibyigwa bijya binyorora kugira ngo mbe nabicamo kabiri, ahubwo mwebwe nk'uko mbabwira mujye muyenda mubireba mugeze hagati yenda mushaka gufata na pause uko mwabishaka, ariko ntabwo nge byinyorora kugira ngo mbe nahita mbigiraho, kuko nshatse kubivuga muri make cyane bafite ubwoba yuko bamwe mutashobora kumva aho tugeze, kuko ibi byigwa birakomeye cyane. Ubutumwa mba nshaka kugira ngo nibura akantu kose tubanze tukarebera hamwe, cyangwa se namwe ubwanyu muzarusheho kugenda mucukumbura mwongeraho n'ibindi, kuko n'ibyo nabyo bikwiriye. Kubwiriza rero by'igihe byararwanijwe cyane, kubera ko kuri karita kuko nababwiye hari amatariki noneho agiye kugenda agaragarira abantu benshi, nk'uko nabiberetse ruhererekane rw'ubuhanuzi, nubwo bwose ubuhanuzi uruhererekane rw'ubuhanuzi bw'imyaka 2300 nubwo bwose bugaragarira bose, ariko noneho ngo abenshi barahagurutse kugira ngo baburwanye, baba nyine batashoboye, babaye abakozi ba Satani ku buryo bugaragara. Ngo kubwiriza iby'igihe ntakuka byarwanijwe n'inzego zose, uhereye ku bagabura babwirizaga ku ruhimbi, ukageza ku bantu boroheje ndetse n'abanyabyaha bahangara ijuru ubwabo. Abanyabyaha ruharwa, hari abanyabyaha ruharwa, hari abangabo none bari bafite inshingano yo kwigisha, ariko nabo barageraho barahagurutse barabirwanyije. Ababwiriza b'iryarya ndetse n'abakobanyi baravugaga bati nta muntu n'umwe uzi umunsi cyangwa isaha. Ntibashoboraga kwemera kwigishwa no gukosorwa n'abavugaga umwaka bizera ko ibihe by'ubuhanuzi bizarangirira, kandi bakerekana ibimenyetso byagaragaraga ko Kristo ari hafi ndetse ageze ku rugi. Mwibuke yuko aba bantu babaga bavuga ngo nta muntu n'umwe uzi umunsi cyangwa isaha. Icyo kintu n'ubundi abenshi kugeza n'ubu kigumya kuba mu ntekerezo z'abantu, ahubwo ikibazo givuka nuko Satani agira akakabatera mu bwenge bakagafata gutyo, kuko uwo murongo urahari. Ariko noneho niyo mwibuka ibyo twasomye ubushize, twabonye yuko uriya mugaragu w'Imana Yosefu Wolfe nayo icyo kibazo barakimubazaga cyane, akavuga ati ariko se niba ari uko bimeze, none se ibimenyetso twahawe bitwereka yuko Kristo agiye kugaruka, ibyo bimenyetso tukaba twarabiherewe iki? Noneho se ni ko batubwira ngo ntabwo turi mu mwijima ngo kugira ngo ibyo bizadutungure, noneho se ibyo bimenyetso tukaba twarabiherewe iki? Icyo twabonye kigaragara nuko nako iriya jambo ubusobanuro bwa biriya Imana itubwira, iratubwira ngo ntabwo izababwira ngo ndaje uyu munsi, kuko niyo bituhatangariza bo benshi nta nicyo byatumarira kutubwira ngo itariki iyi n'iyi, ntacyo byatumarira, kuko ngo iyo ngiyo ni ibanga ry'Imana n'ibyayo, kuko ntacyo byatumarira. Kuko twebwe ikitureba ni kiriya kintu kirabana n'intambwe ya mbere ya marayika wa mbere na marayika wa kabiri, naho kirebana n'igihe ngo Kristo agomba guhita agarukira, isaha runaka, umunsi runaka. Ntacyo byatumarira, kuko icyo gihe ni ukuvuga ngo ntabwo niba tutarashoboye kwezwa n'ubutumwa bwa marayika wa mbere ngo tube twemere kujya mu tutarashoboye kwemera ubutumwa bushobora kuduhamagarira kwihana no kugira ibyiringiro kuri Kristo, ngo noneho tujye ku butumwa bwa marayika wa kabiri butujyana mu kwezwa. Ibyo niba bitabayeho, kutubwira igihe Kristo agiye kuzira kuducira urubanza ntacyo byatumarira. Nizo mpamvu
ngo icyo tugomba kureba twebwe tugomba kureba ibyo bimenyetso bidukangura bitwereka ko igihe cyegereje kugira ngo noneho turusheho guharanira gukiranuka kwacu ndetse turushaho gutabaza ijuru kugira ngo tube hafi ndetse twumve yuko tugomba kuva mu bintu byose bituzitse cyangwa bituziga bitubuza kutagenda mu nzira y'agakiza. Ibi rero benshi mu bashumba b'umukumbi bahamyaga ko bakunda Yesu, bavugaga ko batarwanya ibibwirizwa bivuga ukugaruka kwa Kristo, ariko bahakanaga igihe ntakuka. Ijisho ry'Imana rireba byose ryarebaga imitima yabo, nubwo bwose babaga bavuga ukuri, kuko tuzabibona iyo babaga bavuga byabaga ari ukuri, ariko nubwo babaga ari ukuri ntabwo ari ukuri kwabaga ari ukuri kwabeje cyangwa bazi, ahubwo bo mu mitima yabo n'ubundi hari ibindi byabaga birwanamo, hari ibindi babaga biberemo. Ni kimwe n'uko na n'ubu hari igihe dushobora kubona abigisha abanaba yenda bakabagira akantu bibeshyaho gatoya, tukavuga tuti niba hari ibyo ngibyo abangabo byo bavuga ntabwo nshobora kumva ibyabo. Aha yenda mwakwibaza impamvu mujya mubona rimwe na rimwe nkunze kuba hano ibyigwa, hari igihe ngwa ku kigwa runaka cy'umubwiriza runaka, nubwo mazi ko hari bimwe yenda atasobanukiwe, ariko ntabwo biba bivuga ko ibyo bari kubutubwira ntacyo byatumarira. Nizo mpamvu rimwe na rimwe usanga nkunze gufata ibyigwa by'abayigisha bamwe na bamwe hirya hino, namwe nkabiboherereza, kimwe nuko nanjye hari igihe nanjye nshobora kwibeshya ku kintu runaka, ntabwo ari ukuvuga ko nabyo naba nababwiye cyangwa se ibyo twari turi kwiga mu mwanya byaba ntacyo byari bifite kubamarira. Icyo tureba n'ijyanye ryo kuvuga ngo nituze ku birenge twese bya Kristo, ariko noneho ngo abangaba noneho umutima yabo yabaga hari ibindi yibereyemo, ngo ntibumvaga bakunze ko Yesu aza vuba. Kubera iki bumvaga ko Yesu badashaka ko Yesu aza vuba? Ni ukubera ko imitima yabo hari ibindi wari werekejeho, ibyinshi byose byari byerekeye ku by'isi. Bari bazi neza ko imibereho yabo itarangwamo ubukristo, idashobora gutsinda ikigeragezo, kuko batagendanaga mu nzira yo kwiyoroshya Kristo yaharuye. Abo ngabo ikibazo ntabwo ari uko abo babigisha bari kumwe na Mireri babaga bashyizeho iyo tariki, ariko ikibazo kibaga gifite kibaremere, ahubwo nuko bumvaga ko n'ubundi atagombye kuza kuko aje vuba, hari byinshi bahomba ndetse bakumva ko kugaruka ko batari ibintu bari kumva byagombye kuba vuba. Niyo mpamvu babaga barwaye icyo kintu, ntabwo ari uko babaga bafite ukuri. Aho rero naho tugomba kujya tuyitondera, ntabwo ari uko aka kantu bakabonye ko ari ukuri ngo bivuge yuko ari umutima yabo nabo ubwabo hari ikindi cyabaga kirimo kiba kirwana mu mitima yabo. Izo ngirwa bashumba zabaye intaza mu nzira y'umurimo w'Imana. Ukuri kwabwirizwaga mu mbaraga yako yemeza imitima kwakanguye abantu, maze bamera nka wa murinzi wa gereza, baraza bati mbese nakora iki kugira ngo nkizwe? Hari bamwe rwose ijambo ry'Imana riri gukabakaba ku mitima yabo, bo bakaza bavuga ngo mbese ngo nakora iki ngo nkizwe? Nyamara aba bashumba babaye intaza, bitambika hagati y'ukuri n'abantu, bakababwiriza ibintu byoroheje biryohereye amatwi, kugira ngo babateshure ku kuri. Bifatanyije na Satani n'abadayimoni, bakarangurura bavuga bati ni amahoro, ni amahoro, nyamara nta mahoro ariho namba. Bo na n'ubu ngubu amajwi nk'ayo ngo ntabura kumvikana, avuga ati bariya abantu bavuga biriya byose ngo kirarangiye, ati n'ubundi ibyo byabayeho kuva kera kose. Ariko ndongera mbibutse yuko ibyo tuba turi gutangaza ubu ngubu, noneho ibyo tuba turi gutangaza ni ukuvuga ngo hari intambwe ziri kugenda zigaragara, nk'uko nababwiye mu buhanuzi buri kugenda butwereka neza igihe tugeze. Mwibuke ibyo nababwira ngo
nimutera amaso namwe murebe iby'amateka ari kubereka, murebe akagahembe gatoya, murebe aho kageze, kandi no turebe n'ikimenyetso cya nyuma dufite cy'uko igihe kizagera. Ibyo ngibyo tuzabireba tuzagera ku butumwa bw'amarayika wa gatatu. Ibyo bintu tuzarushaho kubisobanukirwa neza, tureke tubigenze gakeya, yenda ntabwo nabibahibwira ubu ngubu, ariko tuzahita tubibona, cyangwa hari n'ubwo ndenda mwarize kubyumvaho, ariko n'icyo gihe mwene muzarushaho kubisobanukirwa. Ariko noneho murumva ko ngo aba bantu bagombye kuba izo ngirwa bashumba, abo ngabo abo bantu baho kugira ngo bafashe abizera babo, igihe abo ngabo bose bari kuvuga ngo nakora iki kugira ngo ngizwe, ahubwo bo bagiye kugira ate, bagiye kubashyeshyenga, bababwira bati ni amahoro, kandi no mu kuri nta mahoro ahari. Abikundira ibibanezeza kandi bakaba bari bashimishijwe no kuba kure y'Imana, ntibabashaga gukangurwa ngo bave mu mahoro y'umubiri barimo. Nabonye ko abamarayika b'Imana banditse ibyo byose, imyambaro y'abo bashumba batejejwe yari yuzuyeho amaraso y'abantu. Bizera bene data bavandimwe, aya magambo niba twebwe natwe kubaza ngo mbese nakora iki kugira ngo nkizwe, aya rero ukaba wagenda nabwo ukaba wanaganyira, yenda kuko ukandati ko ukaba waganira n'umwigisha ukavuga ati, cyangwa se abo bapasiteri n'abandi bose bari mu madini hirya hino, ukavuga ati koko iki kigo ibintu koko ndabona ari ukuri, ariko noneho akakubwira ati ibi ngibi rwose ntabwo ari ngombwa, ahubwo ugasanga bari kwigisha ibintu bibashyeshyenga byo kugira ngo bibakomeze bereke ko ngo iyi si tukirimo turacyayifite n'igihe kirekire, ndetse ugasanga ahanini barabahamiriza. Nabonye hari amadini menshi cyane n'ubwo ubu yadutse abwira abantu ngo mureke tubasabire, mubone imigisha, mubone amafaranga, mubone ubutunzi bw'iyi si. Hari ibindi njya numva ngo ibyo kugira birabuza babyita mu kirabyo byo mbese ugasanga babazanye ibintu byo kuvuga ngo bagiye kwirukana abadayimoni n'ibiki byose, ugasanga ibyo bintu ntabwo ari ijambo ry'Imana. Aha ndagira ngo nongere nseragere kuri kiriya kintu cya buriya butumwa, cyuriya mucyo wa Daniyeli n'ibyahishuwe wari ugiye kwangwa n'ingaruka zabo kuzakurikiraho muri abo bashumba, ariko turi kubabona ahangaha, ndetse na n'ubu mushatse mwarushaho kubigenzura tukareba. Nuko abaprotestani bageze icyo gihe cyabaye, nuko bo abaprotestani babandi nawubwiye bera itorero rya Sarudi mu y'amagambo basomewe, abaprotestani ngo bageze ikirenge mu cy'abayoboke b'itorero ry'i Roma. Iryo torero ry'i Roma ni kuvuga ahangaha, ndabibutse cya gihe babandi nanone babaga bari kubarenganya, nk'uko byabaga ari ubuhanuzi bwabaga buri gusohora bwa Daniyeli igice cya 7 umurongo wa 25, ukuntu bagomba kuzarenganya abana b'Imana bakabica, ndetse icyo gihe bikaba byari byaratumye biba ngombwa yuko bahunga bagahungira muri Amerika. Ariko nabo noneho bagiye kugira bate, bagiye kugera ikirenge mu cy'abayoboke b'i Roma nabo, ahubwo no batangire kugira bate, batangire kurenganya babandi bari kubaha umucyo w'ubutumwa bw'amarayika wa mbere, mwubaha Imana muhimbaze mu gihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Ndagira ngo abantu twari twarabyiganye mbere, icyo kintu cy'urubanza kibwira ko isi iri kurangira, Satani ngo azakirwanya kugira ngo abenshi bazafatirwe mu bintu byo muri iyi si, ahubwo ntibasobanukirwe ko igihe cyabarangiranye. Babonye ko bidashoboka gucecekeshwa abo baprotestani babigisha b'abayobozi gito, babonye ko bidashoboka gucecekesha ibivugwa bikomoka ku bihe by'ubuhanuzi. Abarwanyaga izo nyigisho baharaniye guca intege gahunda yo gusesengura no gucukumbura iby'iyo ngingo, bakoresheje kwigisha ko ubuhanuzi bwashyizweho ikimenyetso. Ntabwo imirongo muri Bibiliya ibura. Urumva noneho bagiye kugira bate, bagiye gufata wa murongo muri Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 17, aho bavuga ngo nafatanyije ikimenyetso. Mu byo nibyo mu gihe cya nyuma,
n'abanga bagiye kwitwaza uwo murongo ngo kubabwira ngo ibintu bari kwigisha biriya ngo ibi byerekeranye n'ibyahishuwe, ibi bintu bya Daniyeli, iyi ngingo irakomeye, ahubwo dore ijambo ravuga ngo hashyizweho ikimenyetso. Ariko se kuki batakomezaga nibura ngo barebe noneho uriya murongo nanone wa Daniyeli cya 12 umurongo wa 4 batubwira ko mu bwenge bwagomba kuziyongera abantu bo bakazasobanukirwa muri icyo gihe cya nyuma. Kuki batashaka kugira ngo noneho bongera barebe niba icyo gihe cya nyuma kitarageze kandi amagambo yose abagahari. Uko niko abaprotestanti bageze ikirenge mu cy'abitorero ry'i Roma, mu gihe itorero riyobowe na papa ritemeraga abantu gusoma Bibiliya. Amatorero y'abaprotestanti yo yavugaga ko umugabane w'ingenzi w'ijambo ry'Imana udashobora kumvikana, kandi ko uwo mugabane niwo ugaragaza ukuri kugendanye n'igihe turimo by'umwihariko. Nguko icyo bagiye kwitwaza bo noneho batangiye kuvuga ngo Daniyeli n'ibyahishuwe ni ibintu bigira bite bitumvikana. Noneho reka tubaze, ubu se none uyu munsi kuri iyi tariki turi kuvugana aha ngaha tuvuga ko nanone nabwo ibyo bintu bitumvikana? Mugende mubaze abo bizera abanyamadini hirya hino, cyangwa se n'abandi bose duhura hirya hino tubabaze, mbese ntabwo byumvikana? Mureke rero bene data turangiriza aha ngaha. Ababwirizabutumwa ndetse na rubanda bavugaga ko ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe ari ubwiru budashobora kumvikana, ariko Kristo yerekeje abigishwa be ku magambo umuhanuzi Daniyeli yavuze yerekeye ibizaba mu gihe cyabo, maze aravuga ati usoma ibi abyumve neza. Ndetse imvugo yemezaga ko ibyahishuwe ari ubwiru butabasha kumvikana ihabanye n'izina ry'icyo gitabo ubwacyo, kuko icyo gitabo cyitwa ngo iki? Cyitwa ibyahishuwe na Yesu Kristo. Kuko twabisoma ni ibyahishuwe, ni ukuvuga ngo byari byarahishwe ahubwo birahishuwe. Ni ukuvuga ngo abantu bagiye kuvuga ngo ibyahishuwe ngo ntabwo bihishuwe, none se bari kuvuga ko byaba biri kunyuranya, ahubwo n'inyito y'icyo gitabo ubwacyo. Ni ibyahishuwe na Yesu Kristo, iby'Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kuzabaho vuba. Noneho tukabona kuri murongo wa 3 batubwira ngo hahirwa usoma amagambo y'ubu buhanuzi, hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo, kuko igihe kiri bugufi. Bene data, kababwiye nabwiye byinshi, ndumva iki kigo cyafashe umwanya muremure cyane. Mu byihanganire ntibibabere ishungurwa, ahubwo kuko nzi ko hari igihe dushobora gufata umwanya ndetse mu bitaramo n'ahandi hose tukaba twamara n'amasaha 3 cyangwa amasaha 4, cyangwa se tukaba twareba filime imwe yarangira tukareba iya kabiri tukareba n'iya gatatu. Ariko ibi ngibi ni ubugingo bwacu turi kureba, turi kurishaka gukiza. Muzafata yenda muzafata akanya gatoya, ariko ndagira cyo ushaka gutsindagira ngaha none kugira ngo mbereke ko iriya karita yatanzwe kiriya gihe, iriya karita yirengagijwe, niko noneho irakwirengagiza kuri abutumwa bw'iriya bwo muri iriya karita irambonera hamwe y'igihumbi 1843 ubutumwa bukubiyemo ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe, umugabane munini cyane babandi tubonye ko ngo warwanyijwe n'abitwaga ngo n'abayobozi bagomye kuyobora abantu abizera babo mu mucyo. Ariko kubera ko uwo mucyo nawo ntawo bafite, ahubwo bari kuwurwanya kubera ko badakorana n'ijuru, ahubwo bagiye kurwanya ijambo ry'Imana, bagiye kuwurwanya umucyo. Ni ukuvuga ngo Satani agiye kwabona iminyago myinshi cyane. Twebwe rero bitureba kuri aka kanya, ndagira ngo nongere mbibutse cya kintu cy'uko agakiza ka buri wese karamureba umuntu ku giti cye. Nk'uko nabinkuze kubigarukaho, ntabwo umubyeyi azakiza abana be nubwo aba bakunze bwose bikomeye gute, ntabwo azabakiza. Ntabwo umugabo azakiza umugore we, ntabwo umugore azakiza umugabo we, nta muntu ushaka kuzakiza undi. Ayo madini ari hirya hino ari kugenda yigisha ibinyoma, ari kugenda bashyira mu byiringiro bitari byo, atari kubereka ko igihe cyarangiye, kandi ko ari kubabuza kwiga ngo buhanuzi n'ibyahishuwe
ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe, akababuza kugira ngo murebe ko igihe cya nyuma tukigezemo, akaba ari kubabeshya abazana amagambo yo kubaresheshega. Nyabuneka kubw'ubugingo bwanyu nimufate icyemezo kizima. Ntabwo ubutumwa bagezaho ndetse n'abandi bagenda babagezaho hirya hino, ndetse n'umukiye nageragezaga kubyibutsa, ntabwo twebwe icyo tugendereye cyane cyane ku rwanjye ruhande, icyo ngendere ntabwo ari ukuvuga ngo ngewe dore mfite idini nimuze mu idini ryanjye nashinze. Nta dini. Imana izananire kugira igitekerezo nk'icyo ngicyo. Nizera ko rwose Imana yanabindinze kuva na kera kose. Ntabwo njya mpamagarira abantu ngo nimuze mu idini, mujye ahangaha mujye ahanaha. Njye mpamagarira abantu kuva mu rujijo rw'amadini kugira ngo buri wese agende afate ijambo ry'Imana, yige mu ngo zacu, twige mu itorero rihere mu ngo wacu, dutabaze ijuru ritube hafi. Abamarayika bo mu ijuru nk'uko bigishije Mirere, nk'uko bigishije bariya bavuga butumwa bandi twabonye, bariya ba Yohana Wolf n'abapadiri barakunza n'abandi, bariya bose Imana ko yagiye bahagurutsa, kuri yagiye yihagurutsa ba Luther n'abandi bose yagendaga ibigisha iwabo, bakemera umucyo, ijambo ry'Imana. Uko nguko nicyo dusabwa. Buri wese nafata umwanya kubw'ubugingo bwe, kuko igihe cyaturangiranye, nta gihe dusigaranye rwose. Muzambabarire, muzakunde kugenda dukomezanya, kuko nitugera ku byashura 18 noneho ubwo muzarushaho kubona neza. Ubwo turi kureba dugunyeza, ntabwo turi kwibona neza, ariko tugera ku byashura 18 turi kurangiza ubutumwa bw'amarayika batatu, bizarushaho kubagaragarira. Bizamera nka wa muntu koko nkatwe tumaze kugira tutakireba, umuntu batakireba neza, tuzamera nkaho twahawe amataratara mashyashya, turi kubibona neza imbere yacu. Uba benshi kubera urujijo rw'amadini ntabwo bari kubibona, nta nubwo babisobanukirwa, ndetse abenshi bo bameze nk'abariya n'ubundi ngo bumva badashaka gutandukana n'ibibanezeza barimo. Ariko tumenye yuko igihe cy'imbabazi kiri kurangira. Amateka y'isi ntabwo abeshya. Ubuhanuzi bwa Daniyeli bwagumye gutwera ukuntu ibintu bizakurikirana. Nizo mpamvu umucyo duhabwa n'ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe tugomba kuwitaho kugira ngo tuzashobore gusobanukirwa n'igihe cyacu, igihe twagenderewemo. Ndabasabira mukuri n'inginga kandi binginga. Abenshi bamwe turaziranye, kuko mbabona bari kumurika kuri Facebook, bamwe turaziranye twese. Ndabashima rwose ku bw'ishyaka n'ubuhati mbona mufite. Imana igumye kubaba hafi, igumye kubayobora, ndetse ubuntu tugirirwa biravuga ko ari ubuntu, ntabwo ari ikiguzi runaka tuba twatanze, ntabwo tuba turi beza kurusha abandi, ahubwo ngo ni ubuntu tuba twagiriwe. Ni ubushake tuba mwagize, ubushake mwagize bwo gushaka gukurikira umucyo Imana iduha. Ubu ngicyo nicyo nanone bizabafasha. Imana isano mugerageze guharanira, isano mugomba kwegerana n'ijuru, kugira ngo ijuru rirusheho kubunganira, rigende ribaha ibikwiriye bitewe n'amakene mufite. Kandi ndizera neza ntashidikanya yuko umuntu wese ufite ubushake bwo gukurikira ijambo ry'Imana, Imana ngo ntabwo izamutererana, izamuyobora. Nuko rero turangirije ahangaha, turangirije kuri amahame shingiro y'uburi butumwa buheruka. Twongere kwibutse ko buri butumwa bwa Daniyeli igice cya 8:14 iby'imyaka 2300 ruhererekane, nirwo twabonye rwari ruri kuri iriya karita y'irambonera hamwe yabaga iri gusohora ubuhanuzi bwa Habakuki igice cya 2. Ndetse noneho tukaba twabonyeho ko buriya butumwa none bwa Daniyeli igice cya 8:14 buza bugafatikanya nanone
n'ibyahishuwe 14 muri ubutumwa bw'amarayika wa mbere, mwubahe Imana muhimbaza ko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Ibyo byose muri bari guhura ku rubanza. Tukaba tubona nuko noneho n'ibyerekeranye n'iriya karita no kubura ubutumwa buryohereye ko hari ibyahishuwe nanone igice cya 10 aho batubwira iby'agatabo gatoya karyohereye no kakaza gusharira. Ni ukuvuga ngo muri ubwo butumwa amahame shingiro ubwo butumwa ari kuri iriya karita rero ikaba yararwanyijwe ikangwa, ikaba none ibi nk'uko mwabibonye aho hari nuko ngo iyaje iza nyuma ya kiriya gihe cy'uko abantu bose ku isi bose baramaze kubona ikimenyetso simusiga yuko ubutumwa Miller ari kwigisha ari ukuri. Abo ngabo ni ukuvuga ngo nta n'uwari washidikanya wese nawe yari ahawe undi mwanya wo kugira ngo afate icyemezo mu buzima bwe. Ni ukuvuga ngo bamenye kwinangira, abo ngabo ibyabo byari birangiye. Ubwo butumwa ni umucyo ugaragarira buri wese wagomba kwitabwaho, ariko ni ukuvuga ngo imikorere ya Satani, ubutaha nzagerageza kongera kugaruka gatoya kuri iyo mikorere ya Satani kugira ngo turebe ukuntu Satani yarwanyije umurimo, kandi ibyo nanize kubereka ko ari kurwanya, ari kubuza abantu kwinjira kugirana isano na Kristo kugira ngo babinjire mu murimo wo kwezwa, kugira ngo babe berejwe gukora umurimo wa nyuma uheruka. Mureke rero turangize dushimira Imana ku bw'uburinzi bukomeye n'uburyo iduha akanya nk'aka ngaka. Namwe ubutaha tuzakomezanya ubutaha. Data uhabwa icyubahiro ku bw'uburinzi n'ubushake udushyiramo, ubushake bwo buzabutuma tuza imbere y'ubwiza bwawe tukaza guhazwa nawe. Data ndakwinginga kugira ngo aka kanya duhaye, tuzi ko Satani bakarwanya cyane, turakwinginga ngo izi mbuto uri kubiba muri twe ntizigwa ku kara, ntizigwe mu mahwa, ngo maze ibyo muri iyi si twibwira cyangwa dutekereza ngo bibe impumyi yo gutuma tudashikama, tutamasha. Ahubwo datugumye kudutegura, ututegurire kwakira n'ubundi mucyo n'ubundi butumwa uzagera tugezaho. Ndakwinginga ngo Data ngusaba kugira ngo abene Data aho bari mu mpande zitandukanye z'igisi, abari yo twari turi muri aka kanya, hari abazakurikira no mu bihe biri imbere bazakurikira ibyigwa, Data bazahazwe nawe kandi uzagumye kubaba hafi. Ndakwinginga muri ubwo buryo Data nanjye nisabira kugira ngo ujye ugumya kumba hafi kandi unyongerere bikwiriye, byatuma tuzarushaho gutera intambwe tugana ikanani heza waduteguriye. Ndagusaba nkwinginga mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Murakoze. Ubwo rero naho utaha, Imana igumye kubana namwe. Ndibwira ko ejo nabwo twazakira ikindi kigwa cyuko tukarangizanya, tabakiri kurangiza ubutumwa bw'amarayika wa mbere dutegura no kuzinjira mu butumwa bw'amarayika wa kabiri. Imana igumye kuba hafi kandi biradufashe, itwongerere ubushake bwo gukunda ibyera byayo, ariyo mpamba izadufasha kuzagera mu ijuru heza Imana idutegurira. Imana izabidufashemo. Amen.